Haleluya. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje. Baha ikaze kuri iyi ahagutse. Ibyo byose ndabona abantu mutaraza, ariko nta nubwo nabarenganya kubera yuko mbibabwiye mu ijoro. Ariko wowe uhari muri aka kanya, wowe uri buze urasanga turimo tuganira ku ijambo ry'Imana. Nguhaye rero ikaze kuri ahagutse, kuri uyu murongo wacu wa YouTube, aho tujya twamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tugamije yuko kubaka umubiri n'ubugingo bw'umuntu bwuzure. Haleluya. Urakoze rero ko uje. Nibwo bwa mbere bibayeho kuba turi kuri live streaming, ariko mu gutangira reka twumvane iyo ndirimbo hamwe. Imana iduhane umugisha. Tureba Imana yakoze ibirenze, Imana yakoze ibirenze. Uwiteka Imana ibaha umugisha. Ngo nta kindi uretse gushima. Ngo naririmo ngenda abaririmbyi ndibaza ko ari aba ADPR, ntabwo mbazi, nabo babonye ko Imana ikwiriye gushimwa, Imana irenze. Ngo yabonye abahinzi bashyira hamwe imbuto bajya mu nzu y'Imana gushima, ngo bavuga bati turebe Imana yakoze ibirenze. Imana yarabatabaye, ubutabazi bw'ababayeho, Imana yarabarengeye. Mu by'ukuri Imana yakoze ibirenze. Hanyuma bafata gahunda yo kujya kuyishimira mu nzu y'Imana. Haleluya. Nanjye ubu ngubu ndi hano muri iyi nzu y'Imana. Ibyo byose hari umuntu umwe cyangwa babiri turi hamwe. Rero Bibiliya ikatubwira ngo iyo babiri cyangwa batatu bateraniye ahantu hamwe mu izina rya Yesu Kristo, Uwiteka aba ari hagati yabo. Ubwo rero ndumva turi babiri cyangwa turi batatu, nkabazi ko noneho Uwiteka ari hagati yacu. Haleluya. Tukaba tuje rero nkabaje kongera gushima Imana ku mirimo n'ibitangaza byayo ikora. Kuba kuri uyu munsi nanjye nahagarara imbere nkayishima, ndayishima byeruye, ndayishima Imana bivuye ku mutima. Kandi nawe ndagushima
wabaye kuri ahagutse. Ndagushima yuko utahavuye. Reka rero tudatinze mu magambo, reka dusenge. Data wera, mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje, urakoze cyane ku kanya nk'aka, iyi saha ya saa hene, ko ndi kumwe data uja na mwuka wera n'imbaraga zawe na presence yawe aha hantu kuri uyu murongo, aha hantu muri space tutazi ibikorerwayo, ariko Mana wowe ubizi. Urakoze rero kuri hano, uri hagati yanjye n'ureba ndetse n'uzareba iyi ngiyi video mu gihe kizaza. Uhabwe icyubahiro rero, nanjye mbe igikoresho cyawe Uwiteka Mwami, kugira ngo ubutunzi wadushyizemo Mwami tubusangire n'abandi. Urakoze ko ari wowe rero udutungisha, urakoze ko ari wowe mwarimu w'ijambo, urakoze ko ari wowe utwigisha, urakoze ko ari wowe waduhaye ubugingo buhoraho. N'aka kanya turagushimiye, nuko rero uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje turasenze. Kandi Mwami wanjye, imbaraga z'umwanzi zose, imbaraga z'umwijima zose zirwanya uyu murimo wawe, zirwanya ijambo ryawe, reka zitsindirwe imbere yawe n'aka kanya, kuko data ijambo ryawe riri hano, imbaraga z'umwanzi ziraneshejwe mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Nongeye gusengera umuntu ari we wese hano ugiye kwifatanya nanjye, cyangwa uzifatanya nanjye, cyangwa uzareba iyi video, uko azaba ameze kose, ibyo azaba arimo byose, Uwiteka Mwami wanjye, ukuboko kwawe kumugereho, kuzamugereho data, kugira ngo abone ineza yawe kandi arusheho gushima izina ryawe. Urakoze Mwami Imana yacu, mu izina rya Yesu Kristo niko tubisenze tugizeye, amen. Haleluya. Ejo mu ijoro, mumbabarire rwose, nyine ikoranabuhanga ntago ari ikintu cyanjye, ariko ejo mu ijoro naragerageje cyane, nohereza video mbabwira ko uyu munsi ndi bujye kuri live. Noneho urumva ni ikintu umuntu aba atekereza buri munsi, ariko kugishyira mu bikorwa bikananirana. Ariko uyu munsi wareba utareba byagenda gute, njyewe uyu munsi nagiye live, nkaba mbishimiye Imana yera. Haleluya. Ariko mu gihe kizaza ndumva ko bizagenda neza, ariko nagombaga gutangira. Rero natangiye ubu, kandi mu nsengere kugira ngo Imana izajye dushoboza kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero nshaka ko tuganiraho, nkuko nabibabwiye ejo muri ya video ko wayibonye, ni ijambo riri muri Luka 24 mu gice cya Luka 24 ku murongo wa 13. Ni urugendo rwa Emmaus. Ugiye kwitegereza nawe, hari Emmaus yawe urimo, hari urugendo rwawe urimo. Ariko nagira ngo nze nkubwire ngo muri urwo rugendo, nkuko wabonye nanditseho aho ngaho, ntabwo uri wenyine, hari uwo muri kumwe. Ushobora kuba utamubona, ariko muri kumwe. Munyemerere rero dutangire dusoma ijambo ry'Imana, kugira ngo tubashe kugendana neza. Imana, Uwiteka Imana ibaho umugisha, sibyo? Haleluya. Turi hano muri Luka, ndasubiramo, ni Luka, ni igice cyaho cya 24, ni umurongo wa 13. Twabisomye ejo ariko turabisubiramo. Reka nsome, nongeye kubabwira yuko ikinyarwanda cyanjye ni ukwiyaranja. Ubwo rero mufate Bibiliya yanyu namwe musome, kubazi gusoma, kubayizifite, ariko nanone uko biri Mwuka Wera azagenda adufasha. Haleluya. Ngo ndatangira umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu yiyereka abigishwa babiri bari mu nzira ijya Emmaus. Nuko uwo munsi babiri muri bo bajyaga mu kirorero cyitwa Emmaus. Kuva i Yerusalemu kugerayo ni nka stadiyo 60. Nuko bakiganira ibyabaye byose, baganira ibyabaye byose. Umurongo wa 15. Bakiganira babazanya, Yesu arabegera ajyana nabo, ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya. Arababaza ati, muragenda mubazanya ibiki? Bahagarara bagaragaje umubabaro. Umwe muri bo witwaga Kleopa aramusubiza ati, mbese ni wowe wenyine mu Bayisiraheli b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Umurongo wa 19.
aramusubiza ati ni ibiki? Bati ni ibya Yesu w'i Nazareti, wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'abantu, imbere y'Imana n'abantu bose. 20. Ngo kandi twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa, bakamubamba, kandi twiringiraga yuko ari we uzacungura Abayisiraheli. Uretse ibyo, dore uyu munsi ni uwa gatatu uhereye aho byabereye. None abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro, ntibasangamo intumbi ye. Nuko baraza batubwira ko babonekewe na marayika, bakababwira ko ari muzima. Kandi bamwe mu bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye, ariko we ntibamubona. Ku murongo wa 25 niho ngeze. Arababwira ati, mwabapfu mwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira, ngo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe. Murongo wa 27. Atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose, abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Amen. Ngeze ku murongo wa 28. Bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo, agira nko gushaka kugicaho. Baramuhata bati, se waretse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukaba ukuze? Nuko arinjira ngo agumane nabo, yicaye ngo asangire nabo. Yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, arawubaha. Amaso yabo arahumuka, baramumenya, aburira imbere yabo, ntibongera kumubona. Baravugana bati, yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe? Uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, basanga abo 11 bateranye hamwe n'abandi bumva bavuga bati, ni ukuri umwami Yesu yazutse, ndetse yabonekeye Simoni. Nuko aba bandi babiri nabo batekereza ibyabereye mu nzira, n'uburyo bamumenyeshejwe, nuko nuko yamanyaguye umutima. Murambabarira cyane. Uwiteka Imana ibahe umugisha. Nimwakire ijambo ry'Imana. Icyatumye rero iri jambo nshaka ko dusangira iri jambo namwe, nuko iri jambo nanjye hari icyo ryanyigishije. Turabonye abigishwa ba Kristo bari kumwe n'abandi, ariko baza kubavamo bafata iyindi nzira ngo ijya mu cyaro cyitwaga Emawusi. Kuko icyatumye bagenda, reka twumve tubisobanukirwe, nuko bari babaye disappointed. Ibyo bateganyaga ko Yesu yabakorera ntabwo ari byo yabakoreye. Icyo bamushakagamo ntabwo ari cyo bamubonyemo. Noneho bacika intege, baranje bisubirirayo, baragenda bava mu bandi baragenda. Uyu munsi ndavugana nawe ushobora kuba waracitse intege. Ibyo wateganyaga ko umwami Yesu yagukorera ntiyabikoze. Noneho wamuhamagara ntumubone, kandi wareba ugasanga kuko acecetse.
bo bararebaga bagasanga byari ibyiringiro byabo bya byiringiro byabo ntabwo byavanywe, ahubwo byarapfuye biranashyingurwa. Nta yandi mahitamo bari bafite usibye kwiyaranja bakagenda. Ariko ndashima Uwiteka Imana yarebye imitima yabo, ibona mu nzira bagenda, iravuga iti reka mbasange. Uyu munsi rero nagira ngo nkubwire ngo nturi wenyine, ariko nagira ngo nkubwire ibintu nka 3 cyangwa 4 byatuma wabona uwo muri kumwe. Haleluya. Sibyo? Hari uwo muri kumwe n'ubundi akureba mu byurimo, wenda agerageza kukuvugisha, no muri iki gitondo arimo arakuvugisha, ariko we ntushobora kumubona kuko amaso yawe arahumye. Nanjye nari nkubwiye ngo ndagira ngo uyu munsi nkubwire ibintu 3 cyangwa 4 byatuma ureba uwo muri kumwe umubona, kuko arahari ariko ntumubona. Niyo mpamvu nkubwira ngo nturi wenyine. Ibyo bintu rero niba ushaka kubyumva, ngaho itunganye aho uzabonera iyi video cyangwa nawe uyireba, utangire ugira ute wumve ibi bintu, wenda nawe wahumuka, wenda nanjye nahumuka, ntawamenya. Haleluya. Nukuri reka tuganirire ijambo. Ikintu cya mbere, aba bantu bakundaga Yesu ariko bari batarasobanukirwa, bari bamufiteho ibyiringiro. Ibyiringiro byabo byose byari kuri we. Ibyiringiro, urumva bataye ibyabo baramukurikira nk'intumwa zose, nk'abigishwa bose. Ni ukuvuga rero ngo ibyiringiro byabo byari hehe? Byari kuri Kristo Yesu. Babona yuko koko baramuvuga bati yari akomeye, yari umuhanuzi ukomeye, Yesu w'i Nazareti akomeye, atariko aza kugambanirwa n'abatambyi bakuru n'abafarisayo, baramubamba, arapfa, baramushyingura. Atariko icyabayeho kinaducanga nuko hari abagore bagiyeyo mu gitondo, bamwe muri twebwe abagore twebwe tuzi, baraza bagaruka batubwira ngo ntago bamusanzeyo, ngo ariko babonye abamarayika, bababwira ngo ntahari, ngo yazotse. Noneho kugira ngo habeho n'icyemezo, bamwe muri twebwe nabo bajyayo bajya kureba basanga koko niko bimeze, ntawe uhari, ariko ntibabashije kubisobanukirwa. Urumva amarangamutima yabo n'ibitekerezo byabo batekerezaga ku bintu by'Imana, ku rupfu no kuzuka kwa Kristo. Uyu munsi wambaza uti turi mu bihe byegereza ibya Pentekote, Yesu yamaze kuzuka, ariko wabaye utubwira ku bijyanye na Pentekote na Mwuka Wera. Ariko urumva ikibazo gihari tugomba no gusobanukirwa, nuko n'aba bantu abigishwa ba Kristo, intumwa za mbere zidahize zambikwa zambaraga umwami yarababwiye ati ningenda, haleluya, kandi yarazamutse, haleluya, nzabohereza wamufasha, nzabohereza zambaraga, muzaguma i Yerusalemu. Suko bimeze rero, natwe tujya dushaka imbaraga z'Imana, tujya dushaka ububasha bw'Imana, ariko tutazi Imana bwite. Rero izo mbaraga niyo mpamvu iyo tuzibonye, turamutse tunazibonye, dushobora kuzikoresha nabi, kuko ntago tuzi amabwiriza y'izo mbaraga, ntago tuzi ijambo ry'izo mbaraga. Natanga urugero natanga cyane ni nk'umuambasaderi w'igihugu runaka. Umuambasaderi w'igihugu runaka aba mbega iyo umuntu yiswe ambasaderi, ababaye igihugu, ababaye leta, ababaye wamutumye, abatakiri umuntu ku giti cye, ku buryo noneho n'amategeko y'igihugu arimo abereyeho ambasaderi amenshi abafite immunity, tubyita immunity hano. Ni ukuvuga ngo no kumufata bamushyira mu mapingu ntago byashoboka, ahubwo usibye wenda ko bamusezerera. Rero ariko amabwiriza agendera ku mabwiriza y'igihugu cye, kuko ayazi, kuko yayamenye. Niyo mpamvu niyo titire ayitwa, nuko abari intumwa, we abari intumwa baba bafite abamutumye, agomba kugendera ku mateka n'amabwiriza y'icyo gihugu cyamutumye. Agomba kumenya amategeko yaho, agomba kumenya diplomasi yaho, agomba kumenya ibyo leta yamutumye yifuza, akabikora accordingly. Urumva rero twebwe natwe burya turi abambasaderi b'Imana yacu, kuko Yesu yaravuze muri Matayo mu gice cya 28 ku murongo wa 18, aravuga ngo behold, urumva ngo imbaraga n'ububasha
narabihawe ari mu ijoro no mu isi ngo nabatumye ngo nimugende, natwe yaradutumye. Haleluya. Nuko rero kugira ngo rero tujye gukora ibyo yadutumye, tugomba kumenya n'ijambo rye n'amabwiriza na principle n'amategeko n'ibyo ashaka ko dukora, kugira ngo tubashe kubikora accordingly. Rero imbaraga tuzibonye, tukabona titire, tukabona imbaraga, tutazi ibyanditswe ibyo bivuga, twava twakora amakosa tukatugiraho ingaruka. Niyo mpamvu rero mvuga ngo ikintu cya mbere cyo kugira ngo umenye uwo muri kumwe ni uguhindura imitekerereze yawe, ugatekereza iby'Imana, ugatekereza iby'ijuru, ugatekereza urupfu rwe, ugatekereza kuzuka kwe, ugatekereza umutima wawe ugatekereza. Ushobora kuba warabaye disappointed nkanjye mu nzira nyinshi cyane, ariko aho nyine iyo Uwiteka arebye umutima wawe, ko ibyiringiro byawe n'ubundi byari kuri we, ntabwo ashobora kugudisappointing, ntabwo ashobora kuguca intege, ahubwo aragusanga. Ikintu cya mbere rero gituma umenya uwo muri kumwe ni uko ibitekerezo byawe byose bimwerekeraho, ari igihe cy'ibibazo, ari igihe cy'ibyiza, ari igihe cyo gucanganyikirwa. Aba bangaba bari mu gihe cyo gucika intege, mu gihe cyo kugiving up, mu gihe cyo kurekura, mu gihe cyo kujya kwiisolate, kwivana mu bandi. Muri icyo gihe cyari kibakomereye. Natwe ibihe uyu munsi tubicamo cyane, tujya duca mu bihe bikomeye, igihe aho tuba tudashaka no kureba abandi bantu, igihe cyo tudashaka no guterana n'abandi bantu, igihe tuba tudashaka no kuvugisha abandi bantu, kubera yuko Imana ibyo yadusezeranje itabikoze, kuko ibyo twateganyaga ko tubona ntitwabibonye. Ariko twebwe dutandukanye n'abariya, hari ubwo twebwe tutashyize ibyiringiro byacu muri Kristo bihagije kugira ngo noneho nitutanabibona azadusanga twiyereke yuko ari umwizerwa. Hari ubwo rero ibyiringiro byacu tubishyira mu bantu, amagambo aho duhuye n'ikibazo, aho kugira ngo tuganire n'Imana, ahubwo tukaganira n'abantu. Ibyo rero ntabwo byatuma tubona Imana, kuko tuba twishakiye izindi nzira. Ariko uyu munsi uzaba uri mu kibazo, uyu munsi n'uyu munsi no mwicanganyikirwa, reka nakubwira n'ikintu cyoroshye cyane. Ushobora kuba no ku bintu by'Imana utabyumva pe, ukavuga uti Imana iri hehe? Amadini ni menshi, hari idini ririya, hari idini ririya, hari irindi ririya, hari n'irindi ririya. Iyo Mana bavuga iri hehe? Se si Imana imwe? Ibyo nawe ushobora kuba utumva, utafite kwizera kuko urimo utagufite, ariko ufite ibyiringiro bishaka kuyimenya. Imana ireba mu mutima yacu, ngo imbere yayo twese twambaye ubusa. Icyo gihe Imana rero ibonye ibitekerezo byawe byose biyerekejeho n'ibyiringiro byawe biyerekejeho, niyo waba uri disappointed, Imana iragusanga. Ibyo nibyo navugaga. Ikintu cya mbere rero ni imitekerereze yacu, ni ukuganira, kumenya, kwibaza ibya Kristo, urupfu rwe no kuzuka kwe, Kristo ibyo yigishije n'ibyo yavuze, dushaka kubimenya. Nubwo twaba turi disappointed, Yesu aradusanga. Haleluya. Icyo ni icyambere. Icyo ni icyambere gituma umuntu amenya uwo bari kumwe, kuko n'ubundi arahari. Haleluya. Yesu arahari, arahari mu bifatika, nubwo tutamubona n'amaso yacu, ariko umwami wacu arahari. Haleluya. Ubwo murumva ibyo bitagutera ibyiringiro kumenya ko ahari, ariko ahubwo ibitekerezo byawe bitamukwerekezaho. Ariko noneho niba uhisemo ibitekerezo byawe kwerekeza kuri Yesu, nawe azagusanga. Haleluya. Ikindi cya kabiri tubonye nuko igihe ashaka kubibwira atabiyeretse avuga ati njyewe ndi hano nige Yesu, akaba yireka bakamumenya neza, ahubwo ngo yatangiye ababwira ijambo ry'Imana. Aho niho ruzingiye, ngo aratangira mu kuva isezerano rya kera ryose kugeza muri Malaki, ababwira byose byari bimwanditseho. Sibyo? Ntabwo ari kuva muri Genesis siyo kuva, yani kuva itangiriro, kuva mu itangiriro kugeza ugeze kuri Malaki, aricyo gitabo cya nyuma cyo mu isezerano rya kera. Ngo agenda ababwira ibintu byose byari bimwanditseho, aca muri bya bintu byose tujye dusoma, avuga ibizamubaho byose kugira ngo abashe kuducungura twebwe jye nawe. Haleluya. Yesu nuko yabigishije, ntabwo yabigishije igitangaza. Ibyo tubyumva neza, ntabwo yabigishije iki? Ntabwo yabigishije igitangaza, ntabwo yaberetse igitangaza, ntabwo yaberetse ikimenyetso, ntabwo yababwiye ubuhanuzi, ahubwo yabigishije iki? Ijambo ry'Imana.
rero uko niko Yesu aganira natwe, uko niko Yesu atwigisha. Uyu munsi turashima Imana yera yuko twebwe dufite ibintu byinshi, dufite isezerano rya kera ryose ritubwira nk'uko Bibiliya bitubwiye ibyo Yesu yagombaga kuza n'ibyo yagombaga gucamo n'ibyo yagombaga gukora kugira ngo twebwe ducungurwe. Noneho tukagira n'isezerano rishya ritubwira, haleluya, ritubwira ibitabo 4 bya mbere by'isezerano rishya bitubwira, ndavuga Matayo, Mariko, Luka, Yohana. Ibyo bitabo 4 bitubwira ibyo Yesu yavuze n'ibyo Yesu yakoze. Haleluya. Noneho bitubwira bya bindi byari byanditswe ukuntu byagiye bikorwa. Haleluya. Ibyo byose ntabwo bihagije, bikatubwira noneho n'abandi bagendanye na Yesu umwami wacu imyaka 3 yose, kuva igihe bamumenyeye, haleluya, n'igihe bamukurikiriye imyaka 3 ijoro n'amanywa. Hari abajya bavuga ngo intumwa za Kristo zarejeje, ariko gutekereje kuba warigiye ku birenge bya Yesu ijoro n'amanywa, wumva ibyo avuga, ureba ibyo akora, hari ubwo ngubwo ufite ubujiji bungana gute? Bariya abagabo bari barize, haleluya, bishyire mu masaha yo kwiga y'amashuri ya buri munsi hano, amasaha twigamo, ubare imyaka 3 ikintu baba barize. Bariya abagabo barize, basoma, haleluya, bari abanyabwenge, bari bafite ubwenge bw'Imana, haleluya. Iyo ufite ubwenge bw'Imana nyine uba ufite, iyo ufite ubwenge bw'Imana, iyo ufite Imana, iyo ufite, haleluya, iyo wigiye ku kirenge cya Yesu, haleluya, ibintu byose birahinduka. Si ibyo byonyine, tubona abo ngabo ukuntu bagiye noneho bashyira mu bikorwa ibyo bize muri ziriya zandiko zose tubona, haleluya, guhera tubibona mu byakozwe n'intumwa ukuntu bagiye babikora. Kubera iki? Barize. Hejuru y'ibyo ngibyo, ntabwo Yesu yaduhaye ijambo gusa ry'Imana, ahubwo yaduhaye n'umwarimu w'ijambo, aduha Mwuka Wera. Mwuka Wera niwe mwarimu w'ijambo. Mwuka Wera niwe mwarimu w'ijambo wenyine, niwe utuma mvuga aya magambo, kandi niwe utuma nawe uyakira. Haleluya. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Haleluya. Ndashima Yesu rero ko ikintu cya kabiri gituma tumenya uwo turi kumwe nawe ni ugusoma Bibiliya, ni ugusoma ijambo. Haleluya. Ni ugusoma ijambo ry'Imana, kurisoma ijambo ry'Imana, twumvisha ibitekerezo byacu biganira ku Mana, biganira ku bikorwa bya Yesu, biganira gushaka ibishaka kumenya uko byaba biri kose. Ni ikintu cya mbere mu bitekerezo byahindutse bireba bishaka. Haleluya. Twongera kubona ikintu cya kabiri ko ari iki? Ko ari ugusoma Bibiliya, kuko dufite Bibiliya, dufite ibyanditswe, dufite ibyahanuwe, dufite ibyagezweho, ibyahanuwe byagezweho, bigezweho biciye muri Kristo Yesu. Noneho dufite nuko twabonye ababanye nawe babishyize mu bikorwa, ndetse bamaze no kubishyira hamwe. Si icyo cyonyine, tubona n'ababyizeye, ababyakiriye. Haleluya. Yesu yigeze yasengera abigishwa be muri Yohana 17, ageze ku murongo wa 20, aravuga ati, saba bonyine nsengeye, ahubwo n'abazanyizera banyijejwe n'ijambo ryabo. Haleluya. Arije nawe. Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo dufite ubuhanuzi, dufite ibyagombaga kuba mu isezerano rya kera, tukabona ukuntu byabaye mu isezerano rishya, tukabona ukuntu ababyakiriye babayeho mu isezerano rishya, ndetse nabo babwiye ukuntu babyifashemo. Urumva rero dufite na Mwuka Wera bitwigisha, dufite imbaraga. Haleluya. Dufite ubutunzi, dufite mbega Imana yaduhaye ubuntu burenze. Haleluya. Bijyanye no kumenya inzira zayo. Uyu munsi rero kuba uvuga uti Imana ndashidikanya, uyu munsi kuba uyobera mu bahanuzi b'ibinyoma, uyu munsi kuba unacangagirwa, ni ukubera yuko utari wafata umwanya wawe ngo ufate Bibiliya nawe usenge. Haleluya. Usenge, ufate Bibiliya uyisome, umenye ibirimo, kuko uramutse umenye ibyanditswe nta wakubeshya. Haleluya. Haleluya. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ikindi cyakurikiyeho nuko
bagiye kugera hahandi, ubwo narimo ndavuga twari tumaze kuvuga ibintu bingahe bibiri. Icya mbere gutekereza ibitekerezo byawe ukabigarurira ku mwami, ukabyibazaho nawe kugira ngo agusange agusobanurire. Haleluya. Ikindi gikurikiyeho ugasoma ijambo, kuko twararihawe. Cya gihe bariya bo nta n'ijambo bari bafite, ntabwo bari bafite ngo byari rihari, ariko ntabwo bari barize muri izo nzira, ntabwo bari bagendanaga, kuko n'imizingo y'ibitabo basomaga babisangaga mu ntuza mu masinagoge. Sinibaza ko abizerwa bose bagiraga imizingo y'ibyanditswe mu nzu zabo. Nuko ariko twebwe dufite Bibiliya, dufite access ku ijambo. Igikurikiyeho ni ijambo cyatuma ushaka kumenya uwo muri kumwe, kuko ntabwo uri wenyine mu by'ukuri. Ikindi cya gatatu, cyumve neza, amaze kubigisha, amaze kubibabwira byose, amaze no kubabwira ko bafite kwizera guke, urumva nicyo yatangiriyeho ababwira. Aragenda ngo bageze mu nzu aho bajyaga, yigira nk'umuntu ugiye kubacaho. Icyakurikiyeho baramuhamagaye. Haleluya. Baramuhamagaye, baramubwira bati no ngwino, dore burije. Uyu munsi rero ntabwo Imana, ntabwo hariho umuntu ujya uvuga ngo Imana ngo nayo izi nsange. Imana izi gusange hawe? Imana nayo izi nsange, Imana nayo inyiyereke. Ubu Imana koko yaremye ijuru n'isi, Imana yatanze umwana wayo kugira ngo apfire jye nawe ku musaraba, ibyaha byacu bibabarirwe. Imana yaduhaye ibyo tureba, Imana yaremye ibyo tureba, ibintu byose byaremwe kuri iyi si tubona, Imana yabiremeye abantu ngo tubinezererwemo. N'ukuri nibyo. Imana yaremye ukwezi n'inyenyeri n'izuba, igashyiraho ibihe bisimbura ibindi. Imana yaremye abantu mu nzira zitandukanye. Iyi Mana ishobora kuvanaho isi igashyiraho iyindi, ariko ikaba yaremeye gutuma umwana wayo ngo adupfire ku musaraba. Iyi Mana ifite ubwami bw'iteka ryose. Iyi Mana ifite ubushobozi burenze ubushobozi bwo twashobora kumenya. Niyo wafata abakuru b'ibihugu bose b'isi yose ukabateranya hamwe mu byubahiro byabo, ntibagereranywa nabo. Niyo wafata ingabo z'isi zose n'ubushobozi bwazo n'intwaro zazo ukabiteraniriza hamwe, nta nubwo barwanya Yesu ngo bamushobore. Murabyumva yemwe? None Imana niyo ivuga ngo niba nayo ngo nizinyiyereke, nizishake. Ntabwo Imana ifite need yo kuza kukwiyereka, kubigaragariza. Erega rwese yavuze ati ikimenyetso mubonye ni cya kindi cy'Nineve. Nkuko Yona yamaze iminsi 3 n'amajoro 3 mu nda y'urufi, nicyo kimenyetso mbahaye. Yababwiraga ati ikimenyetso cyo kuzuka kwanjye, cy'urupfu no kuzuka kwanjye, nicyo kimenyetso muzabona. Ntabwo Imana rero iza kukwiyereka mu bitangaza n'ibimenyetso ngo ukunde uyimenye. No, Imana ni urukundo. Imana ishaka relationship, kandi Imana ishaka ngo uyimenye, uyizere, uyiringire, uyishake. Haleluya. Niyo mpamvu yabwiye bano bantu ati muri slow to anger. No, sorry. God forgive me. Yabwiye abantu ati muri slow to in faith. Nuko Imana yababwiye muri slow in faith. Urumva mufite kwizera guke, ariko Imana yo iri slow to anger. Iri slow to anger. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ikindi rero gikurikiyeho ni ukuvuga ngo Imana ishaka kwihamagara. Iyo umaze kumenya Imana iyo ari yo, ukamenya gupfa no kuzuka kwa Kristo, ukamenya ibyo yakoze ku musaraba, urayihamagara. Niyo mpamvu habaho kuvuka ubwa kabiri, nuko uhamagara Yesu. Bibiliya iravuga ngo ari ku mutima arakomanga ku rugi rwawe, ngo numuhamagara n'umukingura araza musangire. Haleluya. Rero iyo umaze kumenya Yesu wari we, iyo umaze kumenya ibyanditswe, nta cyakubuza kumuhamagara ngo yinjire mu mutima wawe, kuko ari umwami w'umutima wawe. Haleluya. Ntabwo Yesu rero yaze ngo yihate ngo kuzanira ibitangaza, ngo kuzanira ibimenyetso ngo ukunde umumenye. No, ni wowe uhitamo, amahitamo yawe bwita kuvuyemo, ukamuhamagara uti ngwino. Uyu munsi yaba byakundaga uhamagara Yesu uti ngwino niba waramumenye. Kandi niba utaramumenya, kora bya bindi bya twabanjije bya bibiri bya mbere bitatu, sorry, bibiri nako. Kora ibyo ngibyo, hanyuma umuhamagare agusange. Haleluya. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Hanyuma ikivamo
aricyo cya kane nako icyo ni ikivamo. Icya kane kirahaje mu kanya. Icyavuyemo iyo umuhamagaye akaza murasangira. Haleluya. Arakwiyereka. Aho niho amaso yawe ahumuka, ukabona wa wundi mwagenda nago wariwe. Haleluya. Ariko ubaka kanya ntiwamubona kuko amaso yawe aracyahumye kubera ikintu uramumenya. Ariko nutangira ugahindura ibitekerezo byawe, icya mbere, icya kabiri ugasoma ijambo rye ukamumenya, icya gatatu ukamuhamagara akagusanga, icyo gihe nimwicarana mugatangira kuganira kuko wamenye uwo haleluya, wamenye ibyo ari byo, wamenye amategeko ye, wamenye ibyagomba kumuba, wamenye ibyo ashaka, nawe ukaba nyine yakwigishije. Nta kindi cyakurikiraho usibye kukwiyereka ukamumenya. Uko niko umuntu haleluya amenya uwo bari kumwe. Iryo niryo jambo nashaka kubabwira. Igikurikiyeho rero ni amahitamo. Kumaze kubimenya ndakora iki? Aba babiri bamaze kubimenya, bamaze kumubona, haleluya, bahisemo gusubira muri bagenzi babo, bahisemo kongera kumushaka, bahisemo kongera kumukorera, haleluya, bahisemo kongera kumukurikira kuko noneho bamenye neza uwo ari we. Uyu munsi icyo nkwifuriza kandi nanjye nifuriza, haleluya, ariko rero njye mba numva nukuri ntago birimo byo kwirata byo kuvuga iki, mba numva Yesu wanjye, umwami wanjye, igitare cyanjye, gakiza kanjye, buhungiro bwanjye, mba numva ntakimwizera gusa ahubwo mba numva naramumenye. Bigatuma rero mba numva nanjye shaka kumuvuga, shaka kumubwira abantu, ariko inzira zo kumuvugamo nabo kumubwira ntibaboneka. Ariko niyo bataboneka nanjye basi nzajya mubwira n'ibiti n'abantu n'amabuye n'ibindi, gusa giye gikuru nuko mvuga Yesu. Nibi bintu biba byanduhije, ariko mba numva nakubwira Yesu. Kandi nta kundi nakubwira Yesu ngo menya Yesu bonzi, no, uwonzi ari muri Bibiliya. Namumenyeshejwe no gusoma ijambo rye. Nawe rero ndagukangurira ngo uhindure ibitekerezo byawe. Waba warabaye disappointed, waraciye mu bikomeye nk'ibyo natwe ducamo byose, ariko Yesu ari hano kukwiyereka. Rero nagira ngo nguhumurize, waba urwaye, waba ucanganyikiwe, waba ushonje, waba wambaye ubusa, waba uri mu byago, ntabwo uri wenyine. Waba uri disappointed, ntabwo uri wenyine, hari uwo muri kumwe kandi ushaka kukwiyereka ngo umumenye, ushaka kugirana relationship nawe. Nuko rero kandi ushaka no kuguhumura kugira ngo umurebe. Haleluya. Nyamara wahamagara kandi yagutabara. Uyu munsi nibyo ngira ngo tuganire, reka dukomeze muri gahunda zindi. Uwiteka Imana ibahe umugisha kandi tuzasubira ubutaha. Ni ukuvuga ngo buri cyumweru nzajya ngerageza gukora streaming kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana uko Imana izanshoboza, uko Imana izanshoboza, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana, ubundi turi kumwe. Reka dusenge. Mana data twese wo mu ijuru, Mana yumva, Mana ivuga, Mana ikora, Mana y'ibitangaza cyane, Mana wasanze Cleopa na mugenzi we bari mu nzira excuse me, Mana wasanze Cleopa na mugenzi we bari mu nzira bajya muri Emmaus, bacitse intege, ibyiringiro bishize, ndetse n'ibyari bishize gusa ibyiringiro byabo bakwiringiragamo bipfuye, barabihambye, nukuri bacangagikiwe bikomeye. Ariko ku mitima yabo yari kwerekejeho urabasanga, urabigisha, urabiyereka, bamenya ko batari bonyine muri rwa rugendo. Uyu munsi ndakwereka mwene data uri mu rugendo, buri muntu wese muri Emmaus yiwe. Uwiteka mwami kugira ngo ahindure ibitekerezo, ndamusengera, ndagusengera kugira ngo ibitekerezo byawe bihinduke, utumberere umwami, umutekerezeho, ushake Bibiliya yawe, usome Bibiliya yawe, usenge. Nukuri ndakubwiza ukuri, ndetse no muri icyo kibazo cyawe, no muri uwo munezero wawe, hamagaramo umwami agusangemo, kuko numuhamagara akinjira, nukuri ngo murasangira. Haleluya. Nawe urahumuka kuko nukuri haruri hamwe nawe utabona kandi ushaka kumubona. Niyo mpamvu rero aka kanya ngusengeye mwene data, ibyo urimo byose kugira ngo ubone uwo muri kumwe, kuko ntabwo uri wenyine, hari uwo muri kumwe. Haleluya. Nukuri arashaka kugaruka ngo ujye mu nzira izo yaguhamagariye kubaho. Nukuri hari icyo Uwiteka Imana yakuvuzeho, ntabwo yakubwiye ngo ube muri biriya na biriya, hari inzira yagushyiriyeho ariko wasaga nkaho wayivuyeho. None Uwiteka Imana irakugariye, igusubije mu nzira, kandi nukuri uzabona ibyiza. Haleluya. Uzanezererwa umwami
aduha amahoro asendereye amahoro umwana ataguha, amahoro umuvandimwe ataguha, amahoro umugabo ataguha, amahoro ubukire n'amafaranga n'ibindi byose bigendana nabyo bitaguha, abonekera muri Kristo Yesu. Amahoro ya Kristo abane namwe muri iki cyumweru cyose n'ibihe byanyu byose mu izina rya Yesu Kristo, amen.